Reka nongere mbasuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mukomeje kudukurikira mwese mukurikira ibiganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show nongeye kubaha ikaze no mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ni ikiganiro tugiye kuganira ni umukobwa mwiza cyane ukiri muto ariko umuhanga ufite ubumenyi butandukanye turubize kugenda tuganira reka mbanze mu ikaze abanza twibwire ubundi ndaza kaza kwambira icyo tujye kuganira si guha ikaze Urakoze cyane. Urakomeye? Eh ndakomeye. Amakuru ni meza. Cyane meza cyane. Urasa neza cyane. Urakoze cyane. Umeze neza se? Eh, nta kibazo rwose. Ndashimira Imana. Iyo umuntu wundi ngo yabyutse ngo bikemera, ibintu biba ari ibyo ngibyo. Biba ari amahoro. Nakwiye gushimira Imana. Uzigira gutya akaboko kumva karakora, akaboko kumva karagenda. Dushime Imana. Imana ishimwe rero ko umuntu turi kumwe ameze neza, yumva koko n'ubuzima bumeze neza. Nari maze kubabwira ko ari umukobwa mwiza ukiri mutoya, ntabwo ndi buvuga imyaka ye, ariko murabibona namwe ko akiri mutoya. Ariko kandi ni rwiyemezamirimo mu bijyanye na makeup. Ibyo bintu byaje gute kwita ku bwiza bw'abakobwa cyangwa kwita ku bwiza bw'abandi. Sinzi nimba byemba kya n'abagabo. Nabo turabamakiya. Byaje gute rero? Byaje ni ukubikunda. Byatangiye mbikunda, nkunda kwimakiya cyane. Bonora wa mama komplima konsa neza. Hanyuma mpora mbivuga no hose nyine ikiraka cya mbere nakoze nasize abakobwa muri Miss UR. Miss UR? Yeah, iheruka kuba muri make ninjye wayisize. Kwa cyari igikorwa cyateguwe n'abanyeshuri mu kigo mpora nsiga abantu nyine like nzwi ariko ntarabitangira nka business. Bampaye ako kazi ndagakora mpita mpora n'umuntu wahise umfasha mpita nkomeza umwuga gutyo. Hari hashize igihe kingana icyo bitangiye urebye? Navuga ko aribwo nabitangiye. Wenda nakundaga makeup gusa. Nakundaga makeup gusa ariko nibwo nari mbitangiye. Wajya gusiga nyine abandi bantu? Hari hashize tubwe nk'umwaka. Hashize nk'umwaka usiga abantu mu kigo nyine ku ishuri nta none se nyine hari ahantu wari wabyize mbere bujya kubitangira cyangwa ndangiza secondaire nakundaga gusa neza pe cyane kandi noneho nkazajya mbyiga nkabyigisha ku nkare ama YouTube videos ya nkabibikora nkabona ni byiza akantu kose gatrending nkagashaka nkakisiga ukabona nyine nda advanced ku bandi bahora bambaza ngo kuho rusa neza bite biba byagenze gute nyuma yawe nyine nibwo abanyeshuri nyine bambwe se ko rudusiga tugasa neza ngo ibi bintu nta kuntu wabikora nka business ko twiga nta mafaranga nyine abanyeshuri tuba dufite si byagufasha ndavuga ni why not ngura ibikoresho ndatangira umukiri umwaka mundi okay ni ukuvuga utekereza yuko se ari business ishobora gutunga umuntu mu by'ukuri cyane gute rero tubwire ukuntu yari business ishobora gutunga umuntu uburyo njye mbibonamo urabona nko muri entertainment nta muntu ukijya imbere ya kamera nta makeup yakoze haba abaririmbyi haba abantu bakora amafilme kandi urumva ibyo ni ibintu bihoraho sinzi igihe bizashirira ikindi n'amakwe ahoraho so iyo ari ikintu cyawe ukunda kandi uzi gukora neza byagutunga cyane wowe si ubona hari aho bimaze kuvana nawe bimaze kukugeza yego narabikoze niga n'ubu ngubu ndimo ndasoza ubu ntegereje graduation ariko navuga ko ari ikintu cyamfashije kuko nabashije no kwinjira mu zindi business mu mafaranga nkuye muri uyu mwuga wow ni ukuvuga okay wamakiye abantu ubonamo amafaranga muri makeup none watangiye gufungura izindi business ku ruhande ya hari izo mfungura cyangwa nkagenda n'investisa mu zindi bivuye muri aya mafaranga ukorera mu bintu bya makeup yego okay none se reka nkubaze se ariko ubundi nahise nakira ngo senti yasigeze nanakubwira ngo nahise nishyiramo yuko mwese mu mwuzi yitwa sentia yego agira indi nini munezero yitwa sentia munezero mumbare ko ni nahise nkomerezaho numva yuko nyine ibyo aribyo byose kuko natangiye mvuga ngo sisingo reka nguhe ikaze ubwo nahise numva yuko abantu bose bakuzi none se reka nkubaze
abantu benshi batekereza uracyari umwana muto cyangwa se cyari umukobwa muto cyangwa umukobwa mukuru utuvuge ngo yarihebye kubera iki nyine urimo gushakisha amafaranga cyane nta ubundi bisankaho ubundi umuntu akiri mutoya nkuko ukiri mu ishuri umwana umeze neza uri muri family umeze neza bamufasha ibintu byose kubera icyo ubikora nk'umukobwa nyine ukiri mutoya hari ibibazo bindi byo mu rugo wagize mama ugomba gukura hari abantu bavuga ngo ni uburushye oya ntabwo narushye nakuriye muri famiye itameze nabi ntabwo navuga ngo ari meze neza cyane ariko ntabwo twari tumeze nabi nabashije kwiga mbasha gukura nk'abandi gusa muri njyewe nakunze nabaye expose cyane mu bintu byo gukora ugasanga abantu barampamagara ngo ibintu dufashe ibi n'ibi n'ibi rimwe na rimwe bakambwira bati bigemo niyagira no kubaza ngo uvuge ko ari ibyawe ariko nyine nagiye nkora utuntu twinshi ndi gukura muri vacances sinicare nkagenda nkakora ibyo rero nibyo byankuriyemo nkunda gukora rero nkumva nshaka gukora cyane noneho muri iki gihe kugira ngo mu gihe kiri imbere nzumve ko ndi umuntu ufite business zanjye ntakorera abandi ahubwo nanjye nzaba mfite abantu benshi mfasha mpemba numva ryaba ari ishema ryanjye nyine niyo mpamvu nibazaga kugira ngo bitangire gukora twa tuntu ukiri umwana mutoya akenshi umuntu abikoreshwa nyine n'ubuzima ukavuga uti se ndakomeza ndushye wenda umubyeyi wanjye mfite umwe cyangwa babiri wenda nabo batishoboye cyangwa bafite n'abandi bana benshi bafasha nyine umva bigatuma wenda umwana ashobora gukura gutyo ashaka kwigira no mu rugo ndi mu bana banyu mbanziriza uwa nyuma kandi uwa nyuma arakora afite akazi ni ukuvuga ngo amafaranga ni ayawe n'ayanjye ahubwo ni ibyo bimfasha kuko ntabwo nyakorera ngo njye gufasha umuryango njye gukora iki ahubwo nyine ndasevinga ku buryo mbasha nanjye kwinvestisa mu zindi business nicyo bimfasha cyane bivuze iki ku mwana w'umukobwa kwinjira muri business kuba rwemeza mu gihe ukiri mutoya ni byiza cyane so ubusanzwe ubona tumenyereye ko abantu badufasha urangiza kwiga ujya gushakisha akazi ntabwo ari bibi gushaka akazi ubishoboye ukagenda ukakabona nawo ni byiza ariko ikintu cyiza cya mbere ni ukumva ko ushoboye kwigira kandi nibyo bahora batwigisha igihugu cyacu bahora batwigisha kwigira so njye ndatekereza umwana w'umukobwa wese abashije gutekereza ko hari ikintu yakora kikaba cyamufasha ejo kikazafasha n'abandi byafasha igihugu cyose gutera imbere kandi n'imyumvire y'uko abakobwa basaba cyangwa uba umugore ukicara mu rugo ngo umugabo ngo akazana ibintu yagenda igabanyuka numva rero ari ikintu buri wese yakwigiraho utekereza se ko uyu mwuga ukora ni ibintu wize nawe wiyigishije ugendeye nk'uko wabisobanuriye wagiye ubyigira utekereza ko buri muntu wese ashobora kubyiga bikaba byawe yabimenya oya numva ntabwo buri wese yapfa kubimenya bino ni art biri mu rwego rwa art so ubundi umwartiste agomba kuba afitemo iyo mpano niyo nimba ubwo se umuntu wese ashobora gushushanya kandi ntabyo ntabwo mpamya ko nabishobora hari nk'abantu nzi kabisa baragerageje gusa nanone gushaka ni ugushobora ushobora kubifatira umwanya ni ukuvuga ngo nyine kwiga ikintu ukize ari passion yawe ari impano yawe birakorohera undi ubyize atari impano yawe ariyo kibiramugora ugasanga ari ahantu acikiye n'intege akabivamo agashaka ibindi gusa washyizemo imbaraga byakunda oke mbese wagira inama abandi bana b'abakobwa hari nk'abakobwa bicaye hari abo mungana uzi hari abakuruta hari aburuta urabazi benshi bagiye bicaye baba bategereje nyine kuzasaba rimwe na rimwe bikaba byanamushora no mu ngeso mbi bitewe n'ibyo bintu wamugira inama y'uko ashaka kubyiga mu by'ukuri aramutse abishoboye ko yabimenya ubundi nagira inama abantu kwiga cyane cyane imirimo y'intoki ushobora kuba wakoresha intoki ajya yicara areba ikintu akunda ikintu yibonamo buriya hari igihe umuntu yicara akaba azi ngo akunda iki kintu ariko se ntafate initiative yo kuba yagikora ngo abone ko byamukundira so nabagira inama yo kureba ikintu bakunze bakakiga neza ku buryo bakinoza hanyuma nabo bagatangira bakagikora so nimba ukunda make up nayo ukaba wumva ko
wayikora ariko ukaba witinya wumva nyine utazi uburyo wabigenza nakugira inama yo kubanza ugatinyuka ukiga ukabikora nawe ushobora kukubera umugisha yego donc buri muntu wese agerageze kureba ahantu ashobora kubonera iyindi mirimo y'intoki arya buriya ni kudoda hari nk'abantu nzi bari muri fashion ubu ngubu n'inshuti zanjye bashobora kuba ubu ngubu bageze na kure kubera ko yakundaga muraganira akakubwira ati nakundaga kwambara neza nkora ibintu abantu bakambwira ati icyo kintu wambaye ni cyiza akavuga ati nakidodesheje isire nayihimbiye nanjye wankoreye ubu ngubu basigaye bakora nyine imyenda kandi iragurwa bimeze neza rero ikintu cyose ukunda ukaba ugikora nyine ukexcella like ukagira compliment iki ujye uhatinda uvuga uti aha hantu hashobora kumviramo ikintu gikomeye yego wawe ahantu hose ikintu cyose ukora abantu bakakubwira ati iki kintu kiravamo aho hantu ujye uhashyira akantu nibyo kubera ko nanjye abantu nabo batumye nigira icyizere njye numvaga ni makensa neza nkumva birarangiraho ndi kwiga nanjye nzashaka akazi iki nkumva byarangiraho ngaho ariko uko nagiye ngirwa inama n'abantu ukambwira ati aka ibintu wabikora kandi byakunda niko nagiye mfunguka amaso nkakora kandi bigashoboka wawe abantu b'abakobwa murabyumva yuko ikintu icyo ari cyo cyose ushyizeho umutima n'ubushake urebe muri bya bindi bigukikije kuko byagenda kose buri muntu wese afite impano wa mugani iyo mpano yawe iyo ngiyo urimo kubona abantu bose barimo kukomeza bakubwira n'umwanya wo kugira ngo uyibyaze umusaruro ureke nyine wowe w'imbere uye ashining aveyo none se ubu ugereranyije nko ku munsi ushobora kumakira nk'abantu bangana iki ku munsi bon muri iki gihe cya corona akazi ntabwo kakiri kenshi yego ariko wasangaga mu minsi like nko muri weekend aragenda makiraga nk'abantu icumi yego umunani gutyo hagati mu minsi isanzwe ni batatu bane cyane n'igihe umunsi urangira nta muntu wamakiye ibyo muri business bibaho rimwe birakunda ejo bikanga gusa iyo uzi urakontrola nyine ukareba ibintu ukabalansa ukamenya ahantu hari intege nkeya ugashaka kuhashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo bikunde wawe oke ibaze abantu umunani cyangwa icumi ntabwo intoki ziba zarushye umugongo urataha uwo munsi ukavuga uti ndabyukira muri massage neza gusa icyiza cyabyo ni nacyo nkundira nanone nyine kwikorera hari igihe nkora nkavuga ati oke nakoze ndananiwe kamfate n'akanya ko kuruhuka ubwo wampamagara nkavuga ati ntabwo mpari kuko umuntu agomba no kubaho neza ya nyine uri porogaramu wiha gahunda wowe ugakora ariko wumva ufite ubuzima nyine nyabuzima utekereza se yuko nyuma ushobora kuzashaka akandi kazi cyangwa wumva ubuzima bwawe nyine bwaramaze kuba ubwo muri makeup gusa nakwishimira cyane ko ubuzima bwanjye buba muri no industry ya makeup aho kugira ngo nshake akandi kazi Imana impaye umugisha nabigumamo nkabyagura ku rundi rwego rukomeye ariko sinjye gushaka wenda nanjye ngatanga akazi oke Imana izabigufashemo rwose uzabigereho uzabe nyine rwiyemezamirimo utanga akazi ku bandi bana benshi cyane cyane kugira ngo nyine nabo babashe kugera urwego bavaho bagere ku rundi bashobora kugeraho mu buzima bwabo ni izihe challenge cyangwa ni ibihe bintu bikugora muri no industry ya makeup challenge ngira cyane cyane ni ibikoresho ibikoresho dukoresha iyo umuntu ushaka gutera imbere ntabwo uguma hasi nkitangira ndabyibuka narangiye ngo ibintu biri aho ngaho mu mujyi nyine ndazana nabyo biba binahenze rega nyine uko ubiguze ari byinshi biraguhenda rero ibikoresho birahenze cyane ikindi kugira ngo marke wifuza uyibone bikoroheye biragoranye iyo niyo challenge ya mbere y'ibikoresho ariko nyine umuntu aragerageza wabona ikintu ugikunze ukaba wakigurira rimwe niyo challenge ya mbere ikindi ni abakiriya kubona nk'umukiriya mushyashya bigusaba imbaraga wenda kubera ko umuntu aba ari muri business hari igihe ushobora kugukorera ukabikunda ejo ukampa undi muntu
ariko umukiriya mushyashya umukiriya kugira ngo akumenye ya kuri marketing niho hantu hagoranye kuri ubu niyo challenge mfite ariko nayo nahuye na hose abantu muzagane Cynthia murabibona yuko murabona ukuntu nawe yisize neza ubutahubwo tuzakuramuga turimo no kwisiga kugira ngo banabibone nzagusiga urimo kunsiga akwisiko ari byo muri twakagombye kuba twabishyizemo ariko twahuye deja twese twisize nta kibazo turasa neza ubutahubwo nibyo tuzakora kugira ngo abantu babone yuko nibyo uvuga koko ari nabyo bashobora gusura Instagram yanjye na YouTube channel hariho ama tutorials makeya so kuri Instagram nitwa ni Sissy Makeup murashobora kubona ama video na mafoto akabona nyine ibyo turi kuvuga ibyo ari byo ushobora no gutanga nimero zawe nimba ubisha nta kibazo pe ni 07 84 kamvuga mu kinyarwanda 07 84 98 1 2 6 zarangiye numva gese gikomeza wagira ngo nti bajye gukora imibare 10 gusa mu rubyumvise rero Cynthia muzamugane ni umwana muto w'umukobwa ukirimo kwishakisha ushaka gutera imbere kandi dufatanyije twese murabona ko ari umukobwa mwiza uzi no kumakia neza muzasure izo mbuga ze nkoranyambaga mbashe kubireba ndabizi neza yuko muzishima ni mumara gukorana nawe ni umwana mwiza araseka arishimye nta kibazo urumva ko ni n'umukristo bayego ni umukristo cyane ese ko nakomeje ubundi mvuga ngo ni umwana muto ni umwana muto sinjye kugukura ku isoko cyangwa deja hari umuntu ni umwana muto ni umwana mutoya nibyo ibintu wavuze nibyo ntago wabeshye arabakati mega sente okay sente ndatumwa kugana ku musaza w'ikiganiro twa turimo kugirana ndagira ngo none ugire ubutumwa utanga cyangwa sinama ugira by'umwihariko abantu b'abakobwa badukurikiye muri aka kanya n'abahungu ariko bakirimo gushaka kugira aho bagera inama nabagira ikintu maze iminsi ndeba nanatekerezaho urubyiruko tungana cyangwa ruri munsi yanjye cyangwa bananduta bari guta umwanya cyane bari mu businzi bari mu bintu bidafite umumaro ntabwo bari gutekereza kuri ejo hazaza habo kandi iki nicyo cyari igihe cyiza cyo kubikora rero umuntu nkurikiye rwose ambone anyigireho abone ko ndi umuntu ushobora kwitunga kandi ntekereza ko mu gihe kizaza nzanafasha imiryango myinshi rero nawe agira ikintu akora kuko abenshi bafite amahirwe ariko ntibayabyaza umusaruro bafite ubwenge ariko ntabwo babukoresha bararangaye inama nabagira cyane ni ukureka ibintu bibarangaza bagakora bagateza igihugu cyabo imbere bakiteza imbere n'imiryango yabo bakayiteza imbere iyo urebye abajene batoya ubona barangaye ubona utazibirwa kubereyemo n'abari gukora kuraje barahari nabo ariko abarangaye badufashe pe urumva kuki umuntu ambona akavuga agatangara nuko bagenzi banjye barangaye reka tubigire nomo bajye babona umujene babone arimo arakora icyo bakagombye kuba ari gukora iyo babonye nkabo ngo bombe meze gute mba numva nabakubita babona baguteye agahinda ati mba numva nabakubita wibona yawe mu myaka itanu senti mu myaka itanu iri imbere mbona Sissy Beauty Palace izaba igeze ahantu hakomeye njyeyo nibona mbona kampani yanjye kuko Sissy Beauty Palace niyo nashyizeho amaso cyane hirya y'ibindi byose nshobora gukora business nshobora kujyamo iki Sissy Beauty Palace niyo nzashyiramo imbaraga cyane niyo njyewe rero mbona Sissy Beauty Palace izaba igeze ku rwego rukomeye izaba yangaje izaba ifite abantu benshi iteza imbere kandi nanjye mu myaka itanu ibyo aribyo byose nzaba ndiko nzaba ntandukanye tuzongera duhure uravuze ngo tuzongera guhura nyuma y'imyaka itanu oya nyuma y'imyaka itanu tuzabivugaho ko twabiganiraho iki gihe turimo kuvuga tuti
bya bintu twabigezeho twabigezeho wow ubundi se mbarubwire ko mu bintu bifatika niki kintu mu byukuri ubona kuba watangira gukoreza makeup bya kugejejeho ikintu gifatika nkuko nakubwiye natangiye ndu munyeshuri ntango nakaga amafaranga okay mbere narayakaga kubera banamaga amafaranga urebye menshi nakoresheje nayo nahabwaga ba mu muryango w'abana benshi pe Imana ba umugisha banyitayeho urumva noneho nyuma ntangiye business nagiye mbabwira ati mu byihorere ndimenya so kubona umwana w'umunyeshuri wimenya mu mwaka wa kabiri umwaka wa gatatu wa kane akanafasha na bagenzi be aho ngaho ukirihira oya wari kwitunga ya muri toto nkemenya nkafasha n'abandi tubana ntihagire umuntu tubana ugira ikibazo mpari numvaga binshimishije na nyuma yaho mu bifate ubu ngubu ntago nakubwira ngo hari ikintu gifatika mfite ariko kirahari kuko nimba ari nk'ama business ndimo cyane imwe natangamo urugero ni mu bworozi indi urimo korora ariko indi nawe ndi wifuke ndi mu bworozi mfite abantu dufatanya kandi nabyo biri gutera imbere ko ndi kubibona mu gihe kizaza tuzafasha n'abandi tworoze kuko ni born to serve ingurube ya turi mu ngurube ubu ngubu amafaranga washoyemo aho ngaho nayavuye muri makeup ntabwo ariyo business yonyine nubanga ibifatika birahari pe ariko wenda ntago birafatika ku rwego mbyifuza kuri njye ubu ngubu nabyita ko nta n'igihari ariko mu gihe kiri imbere ndabizi neza ko bizaba bihari kandi bigaragarira buri wese ndakwishimiye ndakwifuriza amahirwe masa ntabwo ushobora kumva umunezero ngira iyo mbonye umukobwa umujene n'uyaba ari umuhungu mutoya nyine umwana umuntu ukiri mutoya wese umujene uri wakuye amaboko mu mufuka nyine akagerageza wa mugani gukurikira indoto ze akagerageza gukurikira inzozi ze ntako bisa umusanzu ku buzima bwe ku muryango ndetse no ku gihugu muri rusange wakoze cyane rero kuri umwanya waduhaye mwakoze cyane namwe twari kumwe nizere yuko Cynthia hari icyo mumwigiyeho cyane cyane abakiri batoya ndibaza yuko hari ikintu kinini cyane mu mukwe kuko ni umukobwa muto ariko kandi mwumva abashije gutekereza birenze imyaka ye mwakoze rero kubana natwe mukurikire muzamuhamagare kuri telefone yawe ibahaye turibuze no kuza kwishyiraho ku kiganiro hari ikibazo turibuze kuza kwishyiraho ku kiganiro ku buryo uzamukeneye uzamuhamagara mwakoze cyane kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza bye.